sakuru mujei wanje kukongu fite na chonza tinya iyo iyo nguje simbere ndatuza amaoro ya wamesengi Vini utsakuru mujei wanje kukongu fise na chonza tinya Chonza tinya Uri shuti Uri shuti da sanswe Niwo wenzi kamyeho Uri shuti Uri shuti da sanswe kiri imbere y'Imana ndifuza yuko ufata iminota mike ya kugira ngo dusenge ndifuza yuko usa nkaho wegera Imana kurusha ikindi gihe wongeye wigeze kuyegera tugiye gusenga ariko mbere yuko dusenga hari amagambo ushaka kukwibutsa kunyigisho y'ejo twumvise mu kuva chapitre ya gatatu cyangwa se igice cya gatatu turashima Imana yuko ejo twagize amateraniro meza twagize ijambo ryiza kandi ndizera neza yuko nawe ejo umaze kumvira ijambo wafashijwe rwose tugiye gusenga rero ariko hari ibintu numvise byakomeje kugaruka mu mutima wanjye aha mu gice cya gatatu twabonye neza yuko Imana yahamagaye Mose ariko kugira imuhamagare yabanje kurema igitangaza kugira ngo agire amatsiko
arangije nawe agira amatsiko ajya kureba ikirimo kuba ajya kureba igihuru gikongoka ngo muri uko gutambika Imana iramubwira ngo Mose hagararaho kwetura inkweto zawe mwene data iminsi mirongo ine usenga ni iminsi myinshi kandi iminsi mirongo ine urimo gusenga itakubereye iy'umumaro waba wararuhiye ubusa afazari n'uwariye ariko niba uri imbere y'Imana niba Imana yakureheje niba Imana ishaka kukubona hari ibintu bimwe ugomba gukora ugomba gukwetura inkweto zawe ugomba kuza imbere y'Imana uhinda umushitsi ugomba kuza imbere y'Imana uzi neza yuko ari Imana yera muri iki gitondo kuri uyu munsi wa kane dusenga ndongera kukubwire ngo ahari umwuka wereje yarakugendereye akubwira ibidatunganye imbere yawe akubwira ibyo wakoze bidatunganye akubwira ibyo wakoze bituma utagera imbere y'Imana ndifuza yikongera gukwetura imbere gukwetura inkweto imbere y'Imana kugira ngo isengesho ryawe gusenga kwanjye gusaba kwacu kugira umumaro kugira imbaraga tuzi imbere y'Imana tudahinda umushitsi unyemerere rero dusengera isengesho tuvuga ngo mana twongeye kwihana naka twongeye kwihana niki twongeye kwihana igito n'ikinini kugira ngo amasengesho yacu ataba inkomye Imana yacu Imana ikomeye uri Imana igihamagara wahamagaye Mose mwami Imana umuhamagara ugaragara mu gishushanyo cy'umuriro cy'igihuru gikongoka ariko ntigishe ngo Mose ngo agire ubwoba ngo ahinde umushyitsi ngo atangira kwibaza ngo biriya ni ibiki ngo ni gute ishyamba cyangwa se igihuru gishobora gushya ariko ntigikongoke ngo agire amatsiko mwami Imana amaze kugira amatsiko ngo atambikishwe no kugira ngo arebe impamvu mwami Imana igihuru gishya ariko ntigikongoke mwami Imana ngo ubwo yatambikaga mwami Yesu waramubwiye ngo hagarara ngo kwetura inkweto zawe kuko ahugeze arahera Mwami Imana tugira muri aya masengesho ku munsi wa kane dusenga twongeye kuza imbere yawe mwami Imana duhinda umushitsi duciye bugufi tuvuga ngo mwami Imana wongere kutubabarira wongere kutubabarira Yesu utubabarira ibicumuro n'ibyaha byacu mwami Imana twongeye kwihana imbere yawe mwami Imana birashoboka yuko twabikoze mu buswa birashoboka yuko twabikoze mu kutamenya birashoboka yuko tutabaye maso imbere yawe birashoboka yuko twatanye mwami Imana birashoboka yuko muri izi karantene twabayemo mwami Imana twakozemo amakosa menshi birashoboka yuko muri iyi periode mwami Imana twabaye turi mu rugo twakozemo ibintu bitandukanye bitubahisha izina ryawe ariko tuje imbere y'amaso yawe tuvuga ngo mwami Imana ongera udusukeho imbabazi ongera udusukeho imbabazi mw'izina rya Yesu nk'itorero udusukeho imbabazi nk'abakristo udusukeho imbabazi nk'abana bawe udusukeho imbabazi mw'izina rya Yesu amaraso yawe atuboneke mwami Imana Yesu turasenze ngo weze mwami Imana ubuyobozi bwa Omega Elders ikaso mwami Imana wongere uyeze mu izina rya Yesu wongere uyeze mu izina rya Yesu amaraso yawe yababonekeho imbabazi zawe zibabonekeho nibaze imbere yawe mwami Imana baze badafite ubwoba baze badatinya kuko baje imbere y'Imana mwami Imana dusengeye abadiyakone mu izina rya Yesu ahari birashoboka yuko bakoze ibyangwa n'Uwiteka ahari umwe ashobora kuba yaratannye mwami Imana ariko iyo ubareba ubareba nk'itsinda mu izina rya Yesu amaraso yawe yongera babonekeho mu izina rya Yesu imbabazi zawe zongere zibabonekeho abaririmbyi turabasengeye mu izina rya Yesu bongere ubababarire mwami abakristo turabasengeye ubababarire mwami mu izina rya Yesu reka databuja mwiza imbabazi zawe zikomeze kubana nawe utugirire neza urakoze data tugisenga umurongo wa karindwi hari amagambo nashimye nanezerewe cyane ndongera ndavuga ngo mana ngo nta kintu kinezeza nko kumenywa n'Uwiteka umurongo wa karindwi ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka aramubwira ati ni ukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye ndashima Imana igimenya imibabaro yacu ndashima Imana igimenya agahinda kacu kandi ndashima Imana igibasha kumva ndashima Imana igibasha kubona ndashima Imana igibasha kudukura mu nsayo y'ibyaha yarangiza ikatujyana mu buzima bwo gukiranuka icyo yakoze Yesu icyo yakoze Imana nta kindi yakoze Egiputa isobanura icyaha Egiputa isobanura isi yanduye
isezerano rero kujya mu gihugu cy'Ikanane n'ukubaho mu gihugu cyejejwe n'ukubaho mu buzima bukiranuka igihe mu gitondo nk'iki ndifuza ikongera gusenga uvuga ngo mana imibabare yanjye urayizi kandi iyo mibabare ngo ujye uyihindura umunezero ongera tugirire neza icyo geretse kuri ibyo udukure mu Egiputa utujyane mu gihugu cy'isezerano ari cyo cyo gukiranuka igitondo nk'iki umunezero wanjye kwifuza kwanjye ndavuga ngo baho ubuzima bukiranuka baho ubuzima bwubaha Imana uko niko kuyikorera gukwiriye Mana yacu turagushimiye uri Imana ikomeye uri Imana igira neza Mwami Imana nguhamagaye Mose ngo banje kumubwira agahinda kubwoko bwawe ukamubwira nk'Imana kandi ukamubwira nk'Imana ibabaye Mwami Imana icyo ngushimira ni kimwe ujumenye agahinda kacu Mwami Imana icyo ngushimira ni kimwe ujumenye imibabaro yacu Mwami Imana icyo ngushimira ni ikindi nuko Mwami Imana ujye tugirira neza ndagushimira Mwami Imana hagwe icyubahiro Yesu Mwami Imana ndagushimira yuko agahinda kacu imibabaro yacu intenge nke zacu byose ubize Mwami Imana kandi ndagushimira yuko igitondo nk'iki wongeye kutubwira ngo Mwami Imana urashaka kudukura mu buzima bw'icyaha urashaka kudukura mu Egiputa utujyana i Kanane mu izina rya Yesu turasenze Mwami Imana ngo iki gitondo wongere udukure mu isi isi y'ibyaha Mwami Imana utwambutse uduha ubuzima bukiranuka utwambutse uduha ubuzima busenga utwambutse uduha ubuzima bukubaha mu izina rya Yesu turasenze Mwami Imana ngo utugirire neza turasenze Mwami Imana ngo utugirire neza turasenze Mwami Imana ngo uturengere icyuraho kibi cyawe mu izina rya Yesu amen reka uyu mwanya twakira ijambo ry'Imana ariko gusenga kwawe ntiguhagarare kandi wumve icyo Imana ikubwira kandi izera neza yuko uri buvugane mu mutima wawe Imana yo mu ijuru igumugije Yesu ashimwe dushimiye Imana umunsi wacu wa kane wo kumva icyo Imana ivugana nabera bayo ivugana n'abakristo dushimiye Imana kubwa mwene data Kasire utugejejeho ijambo utugejejeho gusenga utubwiye ibyiza ejo twumvise birashoboka ko utabonye umwanya wo gusenga ejo birashoboka ko utabonye umwanya wo kumenya n'icyo usengera ni byiza kumva umuyobozi wa gahunda iyo adufashije kumva ibintu ki ibintu bimwe by'ingenzi twakubitaho turiho dusenga Yesu ashimwe cyane turi rero kuri chapitre ya kane cyangwa se muri chapitre cyangwa se igice cya kane cyo kuva niho tugeze mwene data hari ikintu nifuza kugira ngo ntari natangira gusoma nkubwire buriya hari umuntu ufite ikibazo hari umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi hari ufite ikibazo cy'akazi hari ufite ikibazo cy'ishuri hari ufite ikibazo cy'urushako hari ufitiye ikibazo ku buryo ushobora kuba wibaza ahuri ngo uwambwira ahantu Mose na Egiputa hanyuma noneho na Farao hanyuma nibitangaza hanyuma uwambwira aho bihuriye no kuba mbuza akazi uwambwira aho bihuriye no kuba mfite ubukene mbuza ishuri ndababaye mperutse gupfusha umubyeyi uwambwira aho bihurira ariko mwene data ndifuza kukubwira iki kintu n'ukuri bifite ahantu bihurira ijambo ry'Imana rifite imbaraga nyemerera mbanze nkubwire iki kintu ijambo ry'Imana rifite imbaraga ngo ni ingabo ikingira abahungira ku Uwiteka ijambo ry'Imana uko ryumva ni ingabo ikingira abahungira ku Uwiteka ngo ryaravugutiwe ijambo ry'Imana ni itara riramurika ijambo ry'Imana ryuzuye ubwenge bwose ijambo ry'Imana niryo Uwiteka yohereza akanagukiza indwara ndagira ngo rero igihe tuvuga ntagire Satani uza kukubeshya ngo ibi bintu ntaho bihuriye n'ikibazo ukaba waraherekura uwa mbere wivugira ubukene bwawe kandi si bibi nibyo urababaye wivugira ikibazo cyawe runaka ariko ndagira ngo nkubwire ibyo Imana ishaka kugukorera binyura mu ijambo ikintu Imana ishaka kugukorera kinyura mu butumwa Iki Imana ishaka kukubwira kinyura muri iryo jambo ndakwinginga rero mu izina rya Yesu ngo umbabarire wowe ugende wumva umutima w'Imana hirya y'amagambo wumva icyo Imana ivuga kuko burya kugira ngo Imana igukore igitangaza hari ibintu yigizayo
harigi kubwira ngo dore igituma bibaye dore igiza iki hunga iki ngiki rero ndagusaba ngo muri byose wowe ugerageze kumva iby'Imana nawe kubwira ishobora kutakubwira ngo urarye uyu munsi ishobora kutazi kubwira ngo urabona ishuri ariko ikagira uburyo kubwira ngo ariko wakwigije iki wahinduye imivugire wahinduye imikorere wahagurutse ukagira gutya kucyo ugikora utya ibyo bikaba ari byo byitambamye hagati yawe n'akazi kawe hagati yawe n'urushako rwawe hagati yawe na rya shuri bikaba ari byo byabaye Imana yacu ishimwe cyane rero ndagira ngo dutangira chapitre ya kane twitegure wumve ijambo ry'Imana reka dusome mu izina rya Yesu rero turayicamo ibice bibiri ndasoma kuva kuri rimwe kugera kuri 17 hanyuma igice cya nyuma kiraba 18 kuza kugera ku iherezo reka dusome Mose arayisubiza ati ariko ntibazanyemera ntibazanyumvira kuko bazambwira bati Uwiteka ntiyakubonekeye vahodi Uwiteka ninde Uwiteka yakubonekeye hehe byibazeho nkubwo mba numva Imana iri kuvugisha Uwiteka aramusubiza ati icyo ufite mu ntoki ni iki aramusubiza ati ni inkoni nkaya mubwira ati se we ntukireba ni inkoni aramubwira ati yijugunye hasi ayijugunye hasi ihinduka inzoka Mose arayihunga Uwiteka aramubwira ati rambura ukuboko uyifata umurizo arambura ukuboko arayifata irongera iba inkoni mu ntokeze nibaza ko Mose yivuga gato wambwira uyu mukino uratugezahe gatanu Uwiteka ati nukugira ngo bemere yuko Uwiteka Imana ya basekuruza Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo yakubonekeye gatandatu kandi Uwiteka aramubwira ati shyira ikiganza mu gituza yishyira ikiganza mu gituza agikuyemo kiza cyuzuye ho ibibembe kera nka shereji aramubwira ati kisubize mu gituza agisubiza mu gituza agikuyemo kiza gihwanye n'undi mubiri wose Uwiteka ati kandi nibatakwemera ngo bemezwe n'ikimenyetso cya mbere bazemezwa n'icya kabiri kandi nibaramuka batemejwe nibyo bimenyetso byombi ntibumvira amagambo yawe uzavoma amazi yo mu ruzi uyasuki musozi ayo mazi uvomye mu ruzi azahinduka amaraso imusozi azahindukira imusozi amaraso 10 Mose abwira Uwiteka ati mwami na mbere sindi ntyoza mu magambo nubu nubwo uvuganye nanjye umugaragu wawe kuko ntabasha kuvuga vuba kandi ururimi rwanjye rugatinda 11 Uwiteka aramubwira ati ninde waremye akanwa k'umuntu cyangwa ninde utera uburagi mwene data umva ayo magambo cyangwa ninde utera uburagi cyangwa ubupfamatwi cyangwa uhumura cyangwa uhumisha sijye Uwiteka ubikora nuko none genda nanjye nzajya mbana n'akanwa kawe nkwigishe ibyo uvuga reka nsubiremo iryo jambo genda jyewe nzabana n'akanwa kawe nkwigishe ibyo uvuga 13 aramusubiza ati mwami ndakwinginze tumuwe ushaka gutuma ndabona ukataje kuntuma ariko njyewe nanjye ndakubwiye tumuwe ushaka 14 Mose yikongereza uburakari bw'Uwiteka aramubwira ati Aroni mwene so umurewe ntahari nzi yuko ari intyoza kandi aje kugusanganira nakubona azishima mu mutima we 15 nawe uzajya uhora umubwira ushyira amagambo mu kanwa ke nanjye nzajya mbana n'akanwa kawe nake mbigishe mwembi ibyo mukora 16 kandi azajya akubwira abantu akubere akanwa nawe uzamubera nk'Imana 17 kandi uzajye witwaza iyo nkoni niyo uzakoresha bya bimenyetso mwami Imana igira neza twagusenze watwumvise twagushimiye Yesu turashima uburyo uri kuvugana n'imitima yacu turashima reka no muri iri jambo uhumeke mwami w'abami mu izina rya Yesu ndagusaba humeka humekera kunyumva humekera kusoma humekera kuri wasenga humekera ku muntu wese uri imbere yawe mwami nciye bugufi
Mwami ni wowe uzi abo wantumyeho vugana n'imitima yabo vugana n'ubuzima bwabo tanga ibisubizo Yesu ushimwe uhabwe icyubahiro ndagushimye amen Yesu ashimwe cyane nagira ngo mbibutse rero aya masengesho yitwa bohoka turi muri operation bohoka niba utarubizi ntabwo turi muri Bible study gusa turasoma bibiliya ariko hirya ya bibiliya turi muri operation kubohoka aya masengesho nayo kukubohora mwene data byumve aya masengesho ikigenderwa kiri hirya ibyo dusoma nuko kuramo kubohoka nuko kuramo kumva ibikubohora ibikuvana mu bubata ibikuvana mu gutsikamirwa ibikuvana mu buretwa nuko uza kwiyumvira wowe ubwawe imana ikozaho urutoki rero birashoboka kurangariye cyane icyo uri husaba cyangwa urangariye ukuntu uriho wiyiriza ariko ndakwinginga mu izina rya Yesu ubuhoki ubuhoke icyo niki imana yantumye kubabwira ngo nukubohoke imana ishimwe cyane chapitre ya kane rero Mose akoze ibiki Mose akoze gutya aricaye kuri 18 ejo baratubwiye gatatu 18 ngo bazakumvira ariko Mose atangiye yivugira ati nibatanyumvira ati nibatanyumvira ngaho mbwira hakiri kare nibatanyumvira ati dayer doruko bazambwira ndagira ngo umwuka wera kusobanurire Mose aricaye Uwiteka aramubwira ati bazakumvira waricaye ati ntibazanyumvira mwene data mukundwa bijya bikubaho ese bijya bikubaho ku Imana ikubwira mu ijambo uri mu rusengero ikubwira uri husenga ikubwira uri husoma bibiliya ikakubwira ibintu izagukorera ndetse ikagutumaho n'abantu kwishaka kugukorera gutyo cyangwa bizagenda bikakunanira byari byakunanira kwizera ubwo si cyo cyo si impamvu yo kugira ngo uyu munsi dukosore nge nawe Imana iravuga ngo doriyo umuntu yananiwe kwizera iby'Imana ivuga byari byakunanira kwizera byari byagushobera kwizera Imana iti bazakumvira ati reka ntibazanyumvira noneho reka nkubwira icya kabiri uzi Mose ibyo yavuze Mose yongeraho ati reka da aturabize tereka mana nkumenyeshe n'ukuntu bazanavuga ati reka nkubwire n'ikimenyimenyi ukuntu bazavuga aturabona bazabaza ngo reka ngo Uwiteka ntabwo yigeza kubonekera mwene data ntega amatwi nkubwira iki kintu niba hari umwanzi ukomeye w'umuntu n'umutima we niba hari ikintu gikomeye satana ashobora gukoresha kandi akakugeraho ni intekerezo zawe ni ibintu wicara ugatekereza ubwonko bwawe bukabihimba ukicara ukabirebesha amaso yawe kandi bidahari ukabihimba ukabiterekaho kuko ibitekerezo byawe bigushuka bikakubwira ukuntu umuntu akureba nabi bikakubwira ukuntu umuntu atakwitayeho bikazakubwira ukuntu bagusuzuguye bikakubwira Mose yaricaye yemeza Uwiteka ati reka nkubwire ntibazanyumvira hejuru uko batazanyumvira reka nkubwire n'ukuntu bazavuga mwene data kizwa Yesu agukize ibintu wicara ugatekereza ibintu wicara Imana igutekereza ibyiza Imana ishaka kugukorera byiza Imana ipanga byiza kuri icyo kibazo ku buzima bwawe Imana ikaba iratekereza kukugirira byiza ariko Satana akajya kuzanira intekerezo zigusenya wowe ubwawe intekerezo zigusenya kandi zarangiza zigatuma uhunga inzira y'Imana kuko Mose akomeje atya byari kurangiza nyine avuze biriya kuko batazanyumvira kuko batazanyemera kuko batazemera ko wantumye ubwo rero conclusion ndekane kugenda conclusion sinjayo conclusion simwegera uriya muntu conclusion sinjya kuri kariya kazi conclusion iki kintu singikora kubera iki kuko bazavuga ngo mu izina rya Yesu Kristo genzura ibyo urimo genzura ibikuruhije muri iki gihe genzura intambara zimaze igihe rwana n'intekerezo zawe Yesu ashimwe cyane rwana n'intekerezo zawe ntugatekereze icyo Imana itavuze niba Imana ikubwiye ngo ndi kumwe nawe niba Imana ikubwiye ngo nzagukiza niba Imana ikubwiye ngo nzagukoresha ibindi bintu byose funga amaso ibindi bintu byose funga amatwi ni intekerezo zawe bakundwa nshuti z'umusaraba ndagira ngo nkubwire mu ntambara ikomeye ibaho ni intekerezo z'ubwana w'umuntu
nugutekereza ibintu bitigeze biba ibintu bitariho ibintu bitariho niba hari ibintu nyiraho ngaho simparenga ndagira ngo mbabwire ngo iyo ubonye umugabo n'umugore bashkwanye kuko uyu munsi turi ku bibazo byingu reka mpavuge ntabwo iteka abo bantu baba bahanganye ariko satana ateza umwe gutekereza undi gutya akazateza nuriya gutekereza uyu no kwibaza ibi ngibi uko ni kwa gukora mu banyeshuri ni kwa gukora mu kazi ni kwa gukora hujya hose aguha ibitekerezo bitigeze bibaho akubwira inkuru zitigeze zibaho yarangiza akagusiga mu kazu yarangiza akagukandagira akakubwira ngo nuko byagenze mu izina rya Yesu ariko noneho ndiye ngufitiye n'inkuru nziza ese niyo byaba byabaye ese niyo baba bakuvuze ese niyo baba batazemera icyo uwiteka yavuze ese niyo babikora kuko koko banabikora pour de vrai byabaho byabaho ko ibyo utekereza byaba biri byo ndetse ukanabigirira na signe zigaragara ariko turi muri operation bohoka niyo byaba biri byo emera icyo imana yavuze hagarara ku cy'imana yavuze shikama ku cy'imana yavuze gendana n'icyo imana yavuze abantu ibintu ikirere ibyabaye ubireke ikitavuga rumwe n'Imana yagutumye n'Imana ikubwira wicyemera mu izina rya Yesu turi muri operation bohoka bohoka igakumenya intekerezo zawe hari umukozi w'Imana nkundira kwiteka avuga intekerezo Joyce May intekerezo urugamba rwo mu ntekerezo abantu bapfa gutekereza nabi abantu bashkwanira ko bahimba ibintu mu bitekerezo bitigeze bibaho abantu bahimba ko babonye ibintu kandi ari zabaringa jya mu rugo rwawe injiraho hantu ukora injiraho hantu ku ishuri kandi niyo byaba byabaye turi muri operation bohoka ndashaka kugukiza ndagira nkubwire turaje tubisome niyo byaba byabaye izere shikama ku cy'Imana yavuze izere cy'Imana yavuze izere cy'Imana yavuze Yesu ashimwe cyane iryo ryari ijambo rya mbere ngomba gutindaho satani ntakagutere ngo nawe umutize umurindi Yesu ashimwe cyane hanyuma ngo Imana irangira mwihangane tereka rero nkubwire ubwo uri uvuga ngo ntabwo bazakumva reka nkubwire ndagira ngo wizere ko iyo utangiye gushidikanya ubushaka ibimenyetso reka mbabwire bene data mwari muzi ko ubundi bimenyetso ari iby'abatizera umwana w'Imana yasaba ibimenyetso cyane iyo yifuza ko Imana igomba gukora gutya ikongera gukora gutya kugira ngo imwemeze ni imitima yacu iri endurci nuko imitima yacu itizera vuba kubwo imitima itizera vuba Imana ntakwitagira mwene data aho wicaye ivuga ngo Imana ntakwitagira kubwo imitima yacu itemera kuko utizera vuba kuko utizera ijambo ry'Imana rikivugwa kuko utizera imbaraga y'Imana bakizikubwira ushakisha ibimenyetso mana nungira gutya ndamenya ko ari wowe ariko nucanga ndamenya ko ari wowe ariko buriya nugira gutya nukuri noneho sinkubeshya nukuri rwose wa mana we noneho ndemera ko ari wowe rwose ndagira ngo nkubwire inshuti y'umusaraba nubwo bivuga gutyo ngo Imana iguhe ibimenyetso byinshi Imana izazana ibimenyetso kubera ko kwizera kwawe gutinze ariko ndagira ngo nkubwire Imana hari uwundi izageraho ikimubwira ngo nzabana nawe abadukana icyo mu nzira ajya yirirwa avuga ati Imana yaravuze izabana nanjye Imana yampaye isezerano kandi Imana yavuze ibi ajya abyiyibutsa ajya abikomeramo ajye atera imbere muri iryo jambo kandi Imana koko igenda inyuma y'icyo yavuze igisohoza ntugasabe cyane Imana ibimenyetso Mose rero yasabye ibimenyetso Uwiteka arabimukorera dore ibimenyetso rero aha ijambo ry'Imana riratubwira iki inkoni ngo mu ntoki zawe ufite iki mwene data mukundwa ndashaka kukubwira iki kintu uzi ko icy'Imana ikoresha kitari kure yawe haleluya icy'Imana izakoresha ngo igutabare icy'Imana ikoresha kugira ngo ikwemeze inemeze n'abakureba uzi ko kitari kure inkoni yari isanzwe mu maboko ya Mose inkoni yari isanzwe iri mu maboko ya Mose ariko Mose ntabwo yari azi ko inkoni iza gukora Mose ntabwo yari azi ko iza gukora Yesu ashimwe cyane Mose ntabwo yarazi ko inkoni ari iza gukora Uwiteka rero aramubwira ati hingaze ntangire nkwere kukuntu mu biganza byawe tutagiye kure ntakujyanye ku musozi ntakujyanye mu mazi ntakujyanye henahe reka nkwere kukuntu wowe icyo ufite mu ntoki gikora mwene data ufite iki
ufitichi ufitichi iyi nkoni shushanya reka tubanze twibuka inkoni y'umushumba icyo yakoraga inkoni y'umushumba burya arayiragiza ayigaruza amatungo aragiye akayaha icyerekezo inkoni umushumba yishingikirizaho inkoni yirukana ibisimba cyangwa umwanzi uje gutera so inkoni ni protection inkoni irarinda inkoni itanga kwishingikirizaho kuruhukiraho inkoni irayobora Yesu ashimwe cyane wibuke Zaburi 23 inshimbo yawe n'inkoni yawe birampumuriza Yesu ashimwe mwene data inkoni ni umwuka wera inkoni ni ijambo inkoni twebwe kuri uyu munsi ntabwo twese tugendana inkoni y'abashumba ariko n'abashumba babajije inkoni bafite ni ijambo ry'Imana na mwuka wera haleluya umukristo wese wavutse ubwa kabiri umwana w'Imana wavutse ubwa kabiri atari ukwitirira ubu Kristo gusa afite ijambo ry'Imana twatangiye turi imbaraga twabivuze ijambo ry'Imana uzariruhukiramo rizakuyobora rizaguha ibyiringiro rizaguha icyerekezo Yesu ashimwe aramubwira ati dore iyo nkoni ishobora kubyihara ibitangaza ijambo ry'Imana mu maboko yawe mwene data murabizi turarihunga probleme nuko turihunga ijambo ry'Imana turarihunga iyo turi iyo ririho rivugwa turayura nongera nkwibutse turi muri operation bohoka ijambo ry'Imana iyo ririho rivugwa turayura ijambo ry'Imana iyo turisoma turashoberwa mwene data amaze gusenga ukuntu ya nkone yari yayobewe gusoma igitabo cya Yesaya no kugisobanukirwa kugeza igihe diakoni Filipo yaje diakoni Filipo kandi evangeliste Filipo yaje aramubwira ati ibyo usoma urabisobanukiwe ati nabibwirwa n'iki ntafite unsobanurira mwene data ijambo ry'Imana niyo utabubyumva Imana ikabona ufite amatsiko izagusobanurira ibirimo izabona inyota ufite izabona inzara ufite igusobanurire turi muri operation bohoka aho ntabwo waba ushaka ibisubizo ariko udashaka nyirabyo aho ni waba ushaka ko Imana igutabara nshuti yanjye ariko ijambo rivugwa iyo uhugurwa iyo wigishwa iyo ugororwa n'ijambo utabikunda none se bizanyurahe Uwiteka yabwiye Mose ati uwakubwira iyo nkoni niyikora feri iyo nkoni niyikora ibitangaza kandi koko yakoze ibitangaza ati kubita hasi wirebere yamwerekaga ubushobozi buri mu ijambo ry'Imana Yesu ashimwe mwene data hari ubushobozi hari imbaraga mu ijambo ry'Imana Imana yacu ihabwa icyubahiro arangije aramubwira ati rero nibatemezwa niyo nkoni ngo bemezwe n'icyo kiganza ukize mu gituza kigahinduka ibibembe wakuraho kikongera umubiri ugasubirana ibyo bimenyetso bibiri bizabemeza ndagira ngo nkubwire wowe ibyawe ni ukwizera ko Imana izagutunga ni ukwizera ko Imana izakurindira muri urwo rugo ni ukwizera ko Imana igiye kukurindira muri ako kazi ni ukwizera ko Imana iza kukuburanira izo manza ni ukwizera ko Imana ikureba ariko nawe dore ikigusaba nshuti yanjye sinzi uwo mbwira mumbabarire muri aya masengesho twibagirwa ibintu byo gutekereza ko nitwe dufite ibyo dushaka ku Imana ariko yo ntifite ibyo ishaka cyane cyane iragusaba ngo izere ijambo ryanjye izere ibyo mvuga Yesu ashimwe aya magambo arimo ubuzima rero Imana ubwayo iravuga iti nyizera asigaye ibitangaza nibyo nzakora uzaba wirebera guhera uyu munsi izere ntabwo ari wowe kumenya ngo bizagenda bite ngo what if none bizagenda bite ningenda none se nagira gutya ntibigire bityo nibyo Mose yariho nawe hindura uyu munsi si wowe kugisha Imana impaka ngo bizagenda bitese ngo none ningira gutya izere kuri icyo kintu uri husengera kuri icyo kintu kikuraje ishinga kuri icyo kikuriza kuri icyo kimaze iminsi izere wishaka kumenya iherezo ukiri mu itangiriro ibyo ni ubuhanga bw'Imana niko yatubwiye ngo imenye iherezo tukiri mu itangiriro ntabwo Imana ndakubwiriye Imana nanjye ngendanye nayo nsoma muri bibiri ni gakeya ivuga mu rugendo hagati ikubwira ukuntu muzarangiza haleluya Yesu uhabwa icyubahiro cyinshi cyane ikubwira ukuntu muzarangiza ariko ntabwo ikubwira hagati uko bizagenda wowe izere mu rugendo izere umuririmbyi yaravuze ati mu rugendo sinzi uko bizagenda ariko icyo nzi ndizeye haleluya Yesu ashimwe cyane ikindi kintu tuvugaho rero ni iki
ngo bazemezwa n'ibyo bimenyetso bibiri icya gatatu n'amazi yahindutse amaraso Mose aramubwira aho ndangiriza kuri aka gapani ngo urabizi ngo gy'ubwanjye ubwo none bavuye ku bimenyetso bizemeza cya kibazo cya mbere uwiteka aragishubije probleme yari kuvuga ngo ntibazanyemera bene data gutumwa n'Imana ejo umukozi w'Imana watwigishije Pastor Idi yaratubwiye ngo gutumwa ngo muri inyigisho ngo ushobora kubonamo umuntu mwebwe bene data utumwa n'Imana munyemere naho mpavuge uziko twese turi muri aya masengesho turabakijijwe uziko bishoboka ko Imana iri kuguhamagara uziko bishoboka ko Imana wowe iri kukubwira umuhamagaro wawe uziko tuvuga urugendo rwa Mose kuri bamwe Imana izababwira gukizwa ibyaha no kwihana no kwezwa kubandi izababwira gutegereza no kwihangana kubandi izababwira imbaraga z'Imana ariko ndagira ngo nkubwire birashoboka ko wowe n'ibyo byose yabikubwira ariko igatinda kumuhamagaro Yesu ashimwe ikabikubwira icyo yaguhamagariye ikabikubwira niba hari ikintu Mose yaruhijeho Imana cyambere nuko utemera ko ari fit nuko ujya imbere y'Imana avuga ati wabonye ikibazo kire muri Egiputa wabonye ikibazo cy'abene wacu none agatungurwa nuko Imana ishaka ko abari wufix icyo kibazo wari washyira Imana ikibazo ikakubwira iti ahubwo ni wowe ugiye kugikemura ndagira ngo nkubwire Imana nuko ngo ukikora kuba abantu bashobora kukumva we mwene data ugiye gutumwa cyangwa ushidikanya umuhamagaro wawe si byawe nari ntarutse ariko reka mbikubwire si byawe kandi kuba batabyemera si byawe reka Imana ibiyemerereze ndagira ngo nkubwire Yesu bamwise shefu w'abadayimoni Bezeburi Yesu bamwise ko yigereranya Yesu bamwise amazina yose sof abamwemeye baramwemeye bataramwemeye bamwitaga izina ryose Yesu baravuze ngo arigereranya arigira umwana w'Imana kandi atari we ngo ubundi arongera akizamura akigira Imana abandi bamubonaga nk'umuntu ubuntu ngo ariko uyu nguyu si mwene Yosefu ra ngo umubaje ngo n'abavandimwe be ntitubaze bene data ntabwo ibyo bikureba nshuti yanjye amazina yose wakwitwa kubw'umuhamagaro amazina yose ibintu byose wakwitwa Yesu yaravuze ngo niba barise nyir'urugo beze buri mwebwe muzitwa iki byigukanga wewe izere icyo Imana yakubwiye izisharija kugira abo yemeza kandi abitazemeza burya ntabwo ari abayo bazacaho wowe haguruka baduka wizera Imana izabana nawe nuko nguko yabwiye we na Roni nzabana namwe icumi rero azanye ibindi ati noneho ubundi urabona nubwo ururimi bene data hari ibintu tujya tubwira Imana ngo sinzi kuvuga ndadidimanga ngo nubwo urebe umugaragu wawe ubu ngubu Imana imubwirira ijambo mbabarira uryumve ngo nindure mu rurimi ninde waremye ubupfamatwi ninde mwumve n'ubupfamatwi Imana irabizi ngo ubaye igipfamatwi irabizi kuri igipfamatwi ishobora kuba ari nayo yabikoze ni kwivuza no kutavuga kwawe bene data mbega amagambo ubukene ufite ikibura muri wowe ubumuga ufite uyu munsi nubwo Imana itazana indwara ariko ishatse kukubwira iki ngo ndabibona ndabizi kutavuga neza ndabizi kutari intyoza ndabizi ariko bene data nkanjye umuvuga butumwa mbabwira ikintu ariko mwari muzi ko burya abantu bose bafata mikoro bakavuga bose ubabajije batari bahagara imbere y'abantu bakubwira ati mva jyewe shwi jyeweho nabwiraga Imana ntumva mbiri ibyuya mu ntoki ngiye mushware mbiri ibyuya ninzahagarara ntembagara imbere y'abantu ibintu byose wivugisha Imana irashoboye kuza kuguha igisubizo cyabyo wizana rero ibintu by'amatakira ngo yi wivuga ngo bimeze bitya wizana ibintu uwiteka aramubwira ati ngiye kukubwira Mose uranduhije byahije aho irakara ngiye kuzana Roni hinganze nzana Roni ataroni we azi kuvuga ariko kuvugana nanjye ntabishoboye ntazi kumva ijwi ryanjye Aroni si we nahamagaye Aroni si we nabwiye ibyanjye Aroni si uza kumva umutima wanjye wowe uzaba iki executant Aroni azajya executa pardon uzajya umubwira mon conseil uzajya umubwira ibyo navuze uzajya umubwira uko nakubwiye ahasigaye wowe azagenda bikuvugire ntazategwa ijambo ry'Imana rirambwira ngo bageze imbere barahura ngo barishima bene data ijambo ry'Imana rirambwira ngo Maria na Elizabeth bahuye bose bafite abana barasimbutse umwuka wera yarishimye icyama ngo mu kazi kawe aho ukora Imana iguha abo mukorana mwumvikana Imana iguha abantu bakumva Imana iguha abantu bumva umuhamagaro wawe
Imana ikuremera abantu bazumva ibyo watumwe bazumva impamvu ku kazi wahinduye ibyo bazumva impamvu muri misi aho wagiye ugakora gutya na gutya niba uri kumwe n'Imana icyama ngo Imana iguhe Imana irabikora bene data Imana iramutse igutumye nizazana baroni nizazana bazumva uwo muhamagaro nizazana bazumva iyo projet ugiye gukora nizazana bumva icyo gitekerezo nizazana bumva icyo nyine Imana yatumye gukora irabizanira iranabazi kandi mwene data nkubwire by'umuhamagaro ntugatekinike witekinike reka Imana ikwereke ngo ndagendana nande yamubwiye ngo Aroni muraza kugendana reka Imana ikubwire abo mugendana mu izina rya Yesu ariko uburakari bw'Uwiteka burakongezwa biracika Yesu ahabwa icyubahiro cyinshi reka dusome chapitre parti ya nyuma tubituranye ndizera ko operasiyo y'abahoka iri biba ndizera yuko uriho wumva icy'Imana iriho ikubwira Yesu ashimwe kandi uzajye witwaza iyo nkoni ni uzakoresha bya bimenyetso Mose ajya muri Egiputa akeba umwana we Mose aragenda asubira kwa Yetiro sebukwe aramubwira ati ndakwinginze reka nsubire muri bene wacu bari muri Egiputa menye yuko bakiriho Yetiro asubiza Mose ati genda amahoro muri Israeli byari kuvuga ngo urugendo rwawe ruguhire ariko byabaga bifite uburemere rwose atamuhaye amahoro ntabwo yari kumuva imbere Uwiteka abwirira Mose imidiyani ati genda usubire muri Egiputa kuko abantu bose bashakaga kukwica bapfuye hagararaho ngaho mwene data bene data nshuti z'umusaraba bakundwa abanyarwanda baravuga ngo nta gahora gahanze ariko waruzi ko umwanzu ugukurikirana waruzi ko abo satani yakoresheje twabonye neza ukuntu ababyaza bitaruye inama za farao icyo ni kimwe cyerekana ukuntu Imana ishobora kugutabara ariko ndagira ngo nkubwire ikindi uzi yuko abantu bashobora kuguhagurukira Imana niyitabica ariko ikabavana mu nzira yawe kuko abaye inkora mutima kuko yabaye inkora mutima Dawidi yigeze kuvuga ngo mwishuka ngo nice Sauli bene data niyo mpamvu umwana w'Imana ntakwiriye kwangana ntakwiriye kuvumana ntabwo umwana w'Imana yifuriza abandi bibi no Imana ubwayo irapanga ikakuburanira kandi ikakuburanira mu buryo bwiza Dawidi yaravuze ati mwambabariye kuki mushaka kurushuka ngo ninice Sauli ntabwo ndi bwice Sauli icyo cyo ni ikintu giteye ubwo ati kuko hazabaho igihe cye ubwami bwe burangire ati hazabaho ko Imana izategeka ubwami bwe burangire icyo nshaka kukubwira mwene data Nukuri ntukababazwe n'abantu satana akoresha ntukababazwe n'abazimu n'abadayimoni n'ibyo satana akoresha Imana ikurwanirira ifite guterura abo bantu neza cyane izuba riva ikabakuvanira ku nzira ikabashyira ku ruhande induru zikarangira Imana irabikora mu ijambo ry'Imana birimwo fata ibintu by'ababyaza babiri bidisosiye inama mbi ufate nuko ngo abashakaga Mose uzi ko iri jambo Imana yaribwiye Yesu yaribwiye Yosefu na Maria ngo nimusubire mu rugo nimusubire i Nazareti ngo kuko bahigaga umwana nabavanyeho ibiguhiga ntagahora gahanze ibiguhiga nubwo bikoresha abantu nubwo bikoresha ibintu ni Imana ibifite mu maboko wamba wari ukizeje iryo jambo gusa wowe ntukifuriza umuntu nabi bene data ibyo bintu ni ibintu bibabaza Imana umutima w'umuntu no mu ntekerezo kwifuriza umuntu nabi kwifuriza umuntu ngo awa si ibyo akome bene data uvuga utyo no mu mutima wawe Imana ibikubabarire mu izina rya Yesu Imana tugomba gusabira abatwanga gusabira umugisha abatwanga n'abadukoreye nabi usaba umugisha none habaraho ruzingiye nshuti yanjye None waba uri umuntu wifuriza n'abantu bibi. None waba uri umuntu mu mutima wawe usenga ugasengera abantu bibi. Niba ari byo koko wowe ubwo Imana yagutabarite. Reka Imana igutabare. Imana yatabaye abayisiraeli irabanzi kuraho. Yigizayo izera Imana. Niyizitegekera ijambo ry'Imana yavuga ngo amo la vengeance, amo la retribution. Imana niyihora, Imana niyiza. Ikabyikorera ntabwo ari wowe bene data mbonye ububi mu bana b'Imana mbonye ubugome mu bana b'Imana
abantu bavuga izina rya Yesu bakagambanirana bagapanga bagakora imigambi bakajya inama bagavuga utuntu tw'udukoryo hanyuma tugira dutya biragira rutya turebe turebe iki koko mwene data aho Imana izahagurukira ko ari wowe izacapa ntukanduze umutima wawe ntukemere ko inama mbizi ijya mu mutima wawe ntukemere nubwo urwo rushako rwakunanira nubwo ibyo bintu urimwo bigutakisha never abantu b'Imana umuntu w'Imana ntagomba gusabira abandi nabi umuntu w'Imana ntashobora kwifuriza abandi nabi umuntu w'Imana arapfukama Imana ese wabwirwa n'iki kutagiye no kuba hijura ahubwo Imana ishobora kubababarira Imana ishobora kubateza imbere Imana ishobora kubakosora ku neza ako si wowe sigaho turi muri operasiyo bohoka sigaho nibibi kuko igihe cyo guhemba Imana umunsi yashyize ibintu ku munzani irazi ibyo bintu ikabikubaza wifurije uyu ngu ibi wagize ibingibi wakoze ibingibi ibyo bintu byose yije ikabikubaza niyo mpamvu uyu munsi iyuzuze n'Uwiteka niko ijambo ry'Imana ryabwiye Yobu bene data muri operasiyo bohoka rero twiyuzuze n'Uwiteka noneho rero ngo barumvikana Aroni na Mose barumvikana ndarangije Imana iguha iki dore ibyo nkwifuriza mu rugendo rwa Mose singiye kuvuga uko bakebye nuko byagenze bite oya icyo nshaka kukubwira nuko Imana yavanyeho abarwanyaga Mose hanyuma noneho iramugitiwe uhaguruke mugende kandi nzabana namwe Imana ibane na kanwa kawe Imana izabana nawe muri ako kazi Imana izabana nawe witangira kureba ibintu bihagaze Imana izabana nawe gusa gukora ibintu Imana yavuze Imana ishyigikira ibyo yavuze ibyo itavuze ntishobora kubishyigikira Imana iba mu nama yemeje ibyo itemeje ntabwo ishobora kubishyigikira rero kosora uyu munsi kugira ngo Imana ivuge ngo nzabana nawe kandi nzakubwira ibyo uzavuga kandi nzajya nkugira inama kandi nzajya nkwereka inzira zose zikwiriye ndangije rero mvuga ngo abantu bose ngo baremeye Mose yaragiye abwira abantu bose baremeye Imana iguha bakumva mu kazi kawe mu murimo wawe muri assignment wahawe Imana ikubonere abo muri bugendane babyishimiye babikunze Imana igushyigikire mu byo ukora no mu byo yaguhamagariye mu izina rya Yesu ngiye gusenga Imana ese hari ahantu mu buzima bwawe wumva bikugoye kwizera Imana icyo ni kimwe icya kabiri ese ntacyo wibuka Imana yigeze kugukorera kandi nabwo wabuze kwizera gikurure ugihagarareho icya gatatu ni iki kiri kukubuza ubu uyu munsi gukora ibyo Imana yagusabye gukora mwami Imana igira neza vugana na mwene data mwami mu gitondo wanyibukije ngo ibutsa abantu ko bari muri operation bohoka mana benshi bibaza ngo harya biti mwamira ijambo niryo kutubohora dabo iri jambo niryo kutubohora twebwe ubwacu kugira ngo tugenderere inzira zikubuye kugira ngo tugenderere ufite aho nyura kugira ngo tugenderere nta misozi nibibaya utubonamo Yesu ndakwereka uwankurikiye wese mugirire neza mwami wanjye mugirire neza mwami ibyo wagiye ukozaho byose umufashe mushoboze kukwizera murinde kureba kubimukikije bimubuza kwizera ijambo ryawe mushoboze kwibuka ibintu byinshi mu buzima wamugiriye kandi yari yihebye yashobewe ibyo bimutere kukwizera ikindi mana kuri abo ngabo uri hurobanura mana kuri abo bantu uri hurobanura muri iki gihe nkuko uriho bivuga muri iki gihe mwami abo bantu binkora muti muri hurobanura bahe kwizera kuzabana nabo bahe kwizera mwami kuhari kandi si ikibazo cyabo kwemerwa no gushimwa mwami ni ikibazo cyabo urakoze kubyubaganiriza urakoze kubyuvuze ijambo ryawe rifite imbaraga waravuze ngo ugende inyuma yaryo ugasohoza icyo wavuze ngaho bibe bityo mu izina ryawe rigera Yesu amen Imana iduhana umugisha Imana ishimwe cyane ibihe byiza Imana mwijuru ishimwe kubw'amagambo meza ndizera yuko ahuri Imana yavuganye mu mutima wawe dusoza ntago ndi gufata umwanya munini wo gusenga kubera yuko amasaha arimo kugenda ariko hari ibintu by'ingenzi nifuza yuko ucaha kadomo
ikintu kimwe turimo gusoma cyangwa se turimo kwigira ijambo ry'Imana numvise nuko icyagaragaye kuri Mose yarafite umwuka wo kwisuzugura intekerezo mwene data ibyo biba ku muntu wari wese ndabizi neza nibwo tugenda abantu batubona ko ari bitangaza ko turi bitangaza ariko muri twe duhora twisuzugura ariko mu izina rya Yesu umwuka wo kwisuzugura umwuka utuma wumva Imana itakukoresha umwuka Imana ikureho mu izina rya Yesu ikindi umwigisha twigisha Mose yasabye bimenyetso nkuko yabivuze ikimenyetso ni sinyi itagaragaza igaragaza kwizera guke uyu munsi natwe tujya dusenga pe hari naho tugera tugasaba ibimenyetso ariko umuririmbyi umwe yigeze kuririmba aravuga ngo bari migisha uwiteka akugirira ngo bigutere imbaraga uyu munsi ndakwinginze ntusaba ibimenyetso ahubwo urebe migisha urebe kuvuka kwawe urebe kwiga kwawe urebe kubaho kwawe urebe urushako rwawe urebe ibyo byonyine birahagije kugira ngo urusheho kuyizera yizere mwene data icyanyuma izera imana muri byose nukuri tugiye gusenga dusoza ariko aya magambo nari nifuje kugira ngo nyakubwire kugira ngo ahuri naho ukomeza kuba wumva ijambo uze gusenga imana kugire neza mana yacu turagushimiye ugira neza ku manywa na nijoro ugirira neza abakwizeye mwami imana tumaze gusoma igice cya kane mwami imana byagaragaye yuko Mose muri we yisuzuguraga ibyo natwe tujya dusanga ariko bimeze ariko mu izina rya Yesu turasenze dusenga umwuka wo kwisuzugura ngo ukurweho mu izina rya Yesu umwuka wo kwisuzugura ukurweho reka mwami imana buri mu Kristo wese yizere yuko wamukoresha yizere ko yavugana nawe yizere yuko mwami imana uko amuremye mwami imana wamuremye mu bushake bwawe yaba muremure yumve ko amuremye mu bushake bwawe yaba mugufi yumve ko amuremye mu bushake bwawe yaba ufite inzobe yumve ko amuremye mu bushake bwawe yaba igikara mwami imana yumve ko amuremye mu bushake bwawe reka buri muntu wese yigirire icyizere yuko mwami imana umukigikiye mwami imana twongeye gusengera mwami imana kugira ngo uduhe kukwizera muri byose duhe kukwizera muri byose mwami mana Yesu wadukoresha ariko duhe kukwizera mwami mana nta kintu na kimwe ushoboye udashoboye mwami mana ibintu byose urabishoboye aha wabwiye Mose uramubwira ngo ndi imana ishobora byose genda bazakumva genda bazagutega amatwi mwami mana twemerere uduhe kwizera twumve yuko mwami mana dufite ubutware n'ubushobozi mu izina rya Yesu twemerere mwami mana utwigishe twumve ko dufite ubutware n'ubushobozi mu izina rya Yesu turasenze tuvuga ngo mwami mana reka ubwami bwawe buze kuri uyu munsi wa kane tumviye inyigisho kuri uyu munsi wa kane dusoma igitabo cyo kuva mwami mana turasabye kugira ngo umwuka wera akomeze kubana nawe urakoze mwami mana urakoze kukugira neza urakoze kukuri imana yacu urakoze kuri imana igendana natwe urakoze kuri imana y'ibitangaza n'ibimenyetso kandi urakoze kuri imana mwami mana igituma tukwizera nubwo utabikora icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu amen turashoje inyigisho yacu y'uyu munsi ariko mwene data ndakwinginze ngo ahuri Imana ikomeze kugendana nawe ahuri Imana ikomeze kuvugana nawe birashoboka ko twaba twavuze bikeya ariko icyo nkundira Imana ni kimwe nuko umwuka w'Imana ajya abana natwe rero uwiteka guha umugisha uwiteka kugire neza uwiteka kwiteho uyu munsi ukubera umunsi udasanzwe mu buzima bwawe Imana iguha umugisha Imana ikugire neza mu izina rya Yesu Shalom Shalom Shalom.